ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Nshuti bavandimwe bakunzi bacu, shalom, nimugire amahoro. Padiri Dominique uri hano i Roma, murakaza neza muri gahunda yo ku munsi wa gatatu wa kino cyumweru. Nyagasani mwese akomeze abagirire neza, Nyagasani mwese akomeze abagirire ibambe, kandi buri kimwe cyose mwifuza ko abakorera mu buzima bwanyu akibakorere atitaye ku ntege nke zanyu, ahubwo ku rukundo rwe ruhoraho iteka. Reka rero tumubwire tuti: Nyagasani Yezu, wakijije benshi, warokoye benshi, watabaye benshi, ariko natwe ubwacu kubwira ijambo ryawe dukurikiye tugutegeye amaboko, turagutakambira duciye bugufi ngo utubabare, Nyagasani Yezu Kristu, amen. Ijambo ry'Imana tuza kumva kuri uyu munsi Kiliziya yibukaho Mutagatifu Barinaba intumwa, turarisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Muri iyo minsi i Antiyokiya umubare w'abahinduka bakemera Nyagasani urushaho kwiyongera. Iyo nkuru iza kugera kuri Kiliziya y'i Yerusalemu, maze bohereza Barinaba i Antiyokiya ngo agereyo abone neza Imana yari yarabagiriye, biramushimisha. Nuko arabihanangiriza ngo bizirike kuri Nyagasani babikuye ku mutima. Koko rero Barinaba yari umunyangeso nziza, wuzuye Roho Mutagatifu n'ukwemera. Bityo abantu benshi biyongera kubemera Nyagasani. Nuko Barinaba ajya i Tarisi gushaka Sawuli, amusanze amuzana i Antiyokiya. Bahamara umwaka wose bakorera iyo Kiliziya kandi bigisha inteko nyamwinshi y'abantu. Aho i Antiyokiya nyine niho abigishwa bitiriwe bwa mbere na mbere abakristo. Muri Kiliziya y'i Antiyokiya hari abahanuzi n'abigisha aribo Barinaba, Simewoni bitaga umwirabura, na Lusiyusi w'i Sireni, Manaheni wari warareranwe n'umwami Herodi, na Sawuli. Igihe bari bateraniye gusenga kandi basibye kurya, Roho Mutagatifu arababwira ati: Barinaba na Sawuli nimubashyire ukwabo bajye gukora umurimo nabahamagariye. Nuko bamaze gusiba kurya no kwambaza, babaramburiraho ibiganza barabohereza. Iryo ni ijambo ry'Imana. Naho Ivanjiri ntagatifu turayisanga kwa Matayo, umutwe wa 10:7 kugera kwa 13. Muri icyo gihe Yesu abwira intumwa ze 12 ati: aho munyura muvuge ko ingoma y'ijuru yegereje. Mukize abarwayi, muzure abapfuye, ababembe mubakize, mwirukane roho mbi. Mwahawe ku buntu mutange ku buntu. Nimwitwaze zahabu, feza cyangwa ibiceri mu mikandara yanyu. Nimujyane kandi uruhago rw'urugendo, amakanzu 2 cyangwa inkweto, habe n'inkoni, kuko umukozi akwiriye ifunguro. Aho mugeze mu mujyi cyangwa mu rusisiro, mujye mubaririza umuntu ukwiriye kubakira, maze mugumiwe kugeza igihe muzagendera. Nimugera iwe mumwifurize amahoro. Niba urwo rugo ruyakwiye amahoro yanyu, azarutahemo. Niba rutayakwiye amahoro yanyu, azabagarukira. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe nshuti bakunzi bacu, karibu nanone kuri ameza y'ijambo ry'Imana, tuje kongera kuzirikana twakira n'umugisha. Ni kuri uyu munsi wa gatatu Kiliziya idusaba kongera kuzirikana twibuka Mutagatifu Barinaba. Nubwo atari umwe mu ba 12, ariko ni umugabo w'imena uhabwa titre cyangwa se izina ry'intumwa, nk'uko na Pawulo arihabwa, kandi Pawulo atari umwe mu ba 12.
nyamara kubw'ubutumwa yakoze ubwo kwihangana kwamuranze agakurikiza Yezu Kristo ndetse akamamaza umusaraba wa Kristo cyangwa se urupfu n'izuka bya Kristo, byamubereye intandaro ndetse yo kwicwa amena amaraso aba umumaritire ahorwa Kristo. Ibyo rero Kiliziya yabigendeyeho kandi ibiha agaciro bituma yitwa intumwa. Nguwo rero Barinaba turi kuzirikana kuri uyu munsi, bavuga ko yamamaje inkuru nziza kugeza na hano mu Butaliyani, by'umwihariko mu majyaruguru y'Ubutaliyani za Milano, agakomeza akamamaza Kristo. Nk'uko rero umunyamateka witwa Eusebio wa Kayizariya avuga ko no muri ba bigishwa 72 Yezu Kristo yohereje, Barinaba yari umwe muri bo. Ngayo rero ni byiza ngo mbere yuko akorana na Pawulo ngo twabyumvise mu isomo rya mbere, ariko muri babandi 72 Yezu yohereje, murabizi ko dufite urutonde rw'aba 12 Yezu yatoye, ariko bari abandi 72 yohereje nta mazina yabo dufite. Nyamara uyu mugabo witwa Eusebio wa Kayizariya wakaba avuga ko Barinaba yari umwe muri abo 72. Uyu Barinaba muvandimwe yari umugabo w'inyangamugayo, ari nacyo namwe uyu munsi unkurikiye twagusaba kumwigiraho. Numwe igihe Sawuli, ndavuga Pawulo mutagatifu, mu gihe atari yagahindutse amaze guhurira n'Uhoraho i Damas, mu gihe cyo guhinduka bavuga ko uyu Barinaba umwe mu ba 72 Yezu yari yaroheje, cyangwa se umwe mu bantu b'imena wari ugize mu miryango y'ibanze y'Ubukristo mu ntangiriro nyuma ya Pentekosti, niwe wakiriye Pawulo, wakiriye Sawuli. Ndetse mu gihe intumwa i Yerusalemu zikangaga Sawuli n'ibyo ko amagambo hari urusaku rwinshi bitewe n'ibikorwa by'ubwicanyi yayoboraga ibitero ku bakristo bakicwa, uyu Barinaba niwe washoboye kumugaragaza mu ntumwa, ashobora kuba nk'umutangabuhamya w'ubwo buhamya. Barinaba uyu bivugwa ko yajyanye na Pawulo i Antiyokiya, mwabyumvise mu isomo rya mbere, bamamaza ijambo ry'Imana. Ni muri urwo rugendo Barinaba mu gihe yari Antiyokiya yiyambaje Pawulo kugira ngo umufashe mu butumwa, ariko Pawulo nawe bitewe ko yari yarabaye intumwa y'amahanga ndetse y'agatangaza, Barinaba yagiye nawe amufasha. Bityo mwumvise igihe bamaze i Antiyokiya, ndetse naho hambere abakristo ba mbere, ndavuga abemeye Kristo, abemeye izuka rya Kristo ba mbere bitiriwe izina ry'Ubukristo, ntabwo ari Petero, ntabwo ari aba 12, n'uyu mwigishwa Barinaba ndetse n'uyu Sawuli wari warabaye Petero. Barinaba muvandimwe twumvise mu isomo rya mbere ngo igihe yageze i Antiyokiya nta kindi yakoze, yahamagariye abari bahari, dore ko umubare w'abemera wiyongeraga umunsi ku wundi, ngo nibizirike kuri Nyagasani. Iri jambo niryo ngutuye uyu munsi, ni naryo nshize mu biganza byawe, ari naryo ngusaba kandi ngusabira ku Mana Data ngo wizirike kuri Nyagasani. Kwizirika kuri Nyagasani bivuze iki? Umuntu yizirika ku wundi cyangwa se akizirika ku kintu kubera impamvu. Tuvuge urugero, ubonye nk'umuyaga uri guhuha cyane ukomeye, hari igihe ushobora gufata nko ku giti, kubera ko igiti ubuzi ko gikomeye n'imizi mu butaka, uvuga uti ninjye fataho ntacyo ndi bube. Kristo Yesu akuzwe. Umuntu yizirika ku kintu cyangwa se ku muntu kikurusha imbaraga, uzi ko cyakurwanaho kandi cyagukiza. Niyo mpamvu Barinaba abwira Abantiyokiya ngo nimwizirike kuri Nyagasani. Iri jambo rero niryo nawe nkubwira uyu munsi ngo izirike kuri Nyagasani. Uri umunyantege nke, uko biri kose nturi Imana, ntabwo uri umushobora byose. Ushobora byose ni Kristo umwe rukumbi, ni ijambo wigize umuntu. Wowe rero icyo wakora nta kindi, mu bibazo unyuramo, mu rugendo urimo rwa buri munsi, mu buzima bwawe bwose,
kugira ngo nkwature ijambo uyu munsi, cyangwa se si ubuhanuzi no kubwira igihari kandi cy'ukuri wanagombye no kwizera. Izirike kuri Nyagasani Imana imwe rukumbi. Mu burwayi urimo, mu nzara urimo, mu gusonza, mu mashuri yakunaniye, muri bizinesi ziri kugenda zipfa, mu buhinzi buri kwanga, mu buzima bwose urimo, bya bindi byose bitari gukoreka, n'ahandi ushobora kuronyera umukiro, n'ahandi ushobora kubonera ituze n'ihumure uretse mu kwizirika kuri Kristo. Muvandimwe, kwizirika kuri Kristo si ukumuguma iruhande no kumwemera gusa, ahubwo no kwakira inkuru nziza ye ugatangira kuyamaza. Twumvise Barinaba na Pawulo ndetse n'abandi batandukanye muri iriya somo rya mbere bamamazaga Kristo, ndetse ngo bigeze n'aho ngo mu gihe bwari nijoro, igihe bari bateraniye basenga kandi basibye kurya, Roho Mutagatifu arababwira ati Barinaba na Sawuli nimubashyire ukwabo bagiye gukora umurimo n'abahamagariye. Muvandimwe, niba uri umukristo, nta kindi wahamagariwe uretse gutwara, kwamamaza, gukwirakwiza inkuru nziza ya Kristo. Ngiyo impamvu Barinaba na Pawulo bari bahari kugira ngo bamamaze inkuru nziza ya Kristo bashize amanga. Kristo Yesu akuzwe. Ngiyo impamvu ngo bamaze gusiba kurya no gusenga, baramburiweho ibiganza maze bagira gute, barabohereza. Mwibuke ko kuramburirwaho ibiganza ari ikimenyetso cyo guherezwa Roho Mutagatifu, maze barabohereza, bityo babasha kuvuga Kristo bakomeye kandi bashize amanga. Nyagasani nawe rero uyu munsi akuramburireho ibiganza maze umwamamaze. Muvandimwe, ivanjiri tumaze kumva iradusaba iki? Yezu arohereza abe kandi akabohereza abasaba kutagira ibintu bitwaza. Yezu arabohereza nk'uko nanjye nyohereza nakakohereza. Rya jambo nigeze kukubwiraho niba ukiryibuka cyangwa se ari ubwa mbere nkurikiye, ntacyo bigutwaye uryumve. Nigeze kunkora ku mutima igihe najyaga muri Nairobi mu gihugu cya Kenya mu iyogezabutumwa ry'abana, ibyo bita PMC cyangwa se enfance missionnaire. Nasanze abana bavuga ngo we are called and sent like apostles. Twarahamagawe kandi twoherezwa nk'intumwa. Njye nawe uyu munsi ufite telefone uyu munsi, Yezu yayiguhaye kugira ngo uyikoreshe wamamaza Kristo. Warahamagawe, waroherejwe, ariko nk'intumwa. Ntabwo ari umupfumu, ntabwo ari ibintu byo kwihanzaho, ahubwo ufite umukoro ukomeye. Yezu Kristo muvandimwe nta kindi adutuma cyangwa se atuma aho yahari yabutumye nyine, ni ukwamamaza ingoma y'Imana. Ingoma y'Imana irimo rwagati muri twe. Ingoma y'Imana ni igizwe n'ineza, amahoro, ituze n'urukundo. Nibyo tugomba gushyira abandi, kandi ngo twabihawe ku buntu, natwe tubitange ku bundi. Ese koko muvandimwe, n'iki watanze kugira ngo ugere aho ugeze uyu munsi, kugira ngo ubuhumeke umwuka? Mujya mubona ko nk'iyo turi kujya kunywesha imodoka, kugira ngo ushobore kugenda, iriya esansi ugomba kuyigura, utanga amafaranga, hanyuma bakaguha esansi, imodoka ikabona kugenda. Iyo uri guhumeka uwo mwuka, amaguru ugendesha wayarisha iki? Umwuka waburisha angahe? Byose ubona wifiteho wabyishyuye gute? Wabyishyuye iki? Ni neza y'Imana. Niyo mpamvu Nyagasani Yesu Kristo avuga ngo muhawe ku buntu, namwe nimugende mutange ku bundi. Mwikwigiramo ubugugu, mwikwigiramo ikintu cyo gufata gutya nk'akana baha ibiryo kakabigumana, ariko bakabwira ngo hereza undi kakanga. Wowe tanga, bityo umenye ko mu ibanga ryo gutanga arimo haziritse nanone umugisha. Burya ngo ikiganza gitanga kigira amahirwe kurusha igihabwa. Niyo mpamvu rero nawe nkubwira uyu munsi ngo
itoze gutanga nk'uwemera, nk'umukristo wakurikiye Nyagasani. Kandi n'uyu munsi nubwo waba umeze igihe utabikora, iyi vanjiri ya none nta kindi guhamagarira no kukwibutsa, no gukomanga ku mutima wawe kugira ngo wongere umenye ko byose ufite wabihawe ku buntu, ariko kandi ku rundi ruhande uhamagarirwa nawe gutangira ubuntu. Ibyo rero bishatse kuvuga iki? Bivuze ko bwa butumwa Yezu yoherejemo aba 12 batagomba kubwitwaza bashaka indonke, batagomba kuvuga ngo tubazaniye ibi kubera ibi. Ejo bundi hari ahantu mperutse kujya guha umugisha inzu y'umukristo, yansanze hano, nari ngiye kujya ku ishuri, arampamagara ati ndashaka kujya guhesha umugisha inzu yanjye. Yari inzu nini, inzu nziza, ashaka kwihesha umugisha. Arambwira ati ngwino. Ndamwani hari ahantu ngiye kugura ibintu ku isoko, ariko ni ingaruka akira nimero za telefone zanjye uze kumamagara nzi. Ati ariko ndahanyura nkomeza njya ku ishuri, ntabwo ndi bugaruka ahangaha. Ndagenda njya ku isoko, mvuye guhaha nibuka ko wa mukristo namaye gahunda, maze gukora igikapu cyo ku ishuri. Ndagenda ngeze yarambwira, maze guha umugisha inzu yose, arambwira ati mbabarira utera amazi y'umugisha, sinzi niba hano iyo ngenda iteka mba mfite aka kantu, sinzi ukuntu bakita mu Kinyarwanda, ariko aka kaba karimo amazi y'umugisha. Ni ukuvuga ngo abarimo, hanyuma igikapu cyanjye kiba kirimo tore yandanga ubasha n'amazi y'umugisha. Hanyuma kugira ngo ningera ahantu yenda akagira aho ngaho ko banyiyambaza cyangwa se bagira gute, ntareba hirya ngo njye gusaba amazi ngire gute. Aka kantu ni ingenzi. Hanyuma ndangije guha umugisha inzu, yarambwira ngo ndaguha ngahe se pade? Urumva, ndaguha ngahe, kuko ntabwo yabyumvaga. We yumvaga ko umugisha utangwa agomba kwishyurwa. Nangira bundi bushya nanone kwigisha ko umugisha utishyurwa, ko umugisha utagira igiciro. Umugisha w'Imana twahawe ku buntu, ubusaserdoti, ububasha. Yesu ko yaravuze ngo mugende mukize abarwayi, muramburire abantu bakire, ibimuga bigende, abashonji babone icyo kurya. Ibintu byose mwumvise ivanjiri uburyo bivuga. Nta muntu n'umwe rero ugomba kwaka ikiguzi. Iyo gezabutumwa ryo muri bino bihe tugezemo muvandimwe, ryabaye rimwe na rimwe ku bamwe ku gushinga amadini, amatorero n'ibintu bitandukanye byahindutse business, ku buryo yenda mu bihugu, mu mbabarire kubivuga, bya Afurika, ahantu hari abantu bakiri mu nzira y'amajyambere bagifite ibibazo. Iyo usinze idini bitewe ko abantu baba bari mu bibazo, cyangwa se ari igihe ushobora kwifatira abantu kubera iyo mpamvu. Niyo mpamvu nyambabwira iteka ngo mwagiye mushishoza. Hari igihe uzajya no mu bintu ubone ku munsi w'imperuka cyangwa se ku munsi wa nyuma, ubone ko nta n'ikintu wataye igihe utangira urire uboroge ku munsi wa nyuma. Ngenda kubwira muvandimwe ngo banza ushishoze, banza umenye kubera iki bari kuguhamagara muri ibyo bintu. Iki nababaje gitangaje nuko ujya kureba ikiba kibyisha inyuma ari inyungu, ari kashi, bakagukuramo utwo wari ufite twose, bakagukama, bakagusigaho ku musozi, ariko bitwaje ijambo ry'Imana. Yesu ati rero mwawe ku buntu mutange ku bundi. Uwo mukristo naramubwiye nti rero muvandimwe, nubwo itura bari rya kiliziya, ariko ngewe singene rya tura rya kiliziya. Kandi hano kuko mu Butaliyani nta muntu ubigena, babyita offerta libera. Iyo uje gusaba misano mu Butaliyani, reka da, ntabwo bavuga ngo naya mafaranga, ahubwo umuntu atanga uko yifite n'uko abishaka, kugira ngo bitavaho umuntu avuga ngo dore igiciro iki n'iki ngo misa n'iki n'iki. Akada uwo nawe naramubwiye ntabwo bindeba, ntabwo bimfashe, sinabizi, reka nigendere. Wowe niba ushaka gukora igikorwa ugikora uko ubyumva. Naho ngewe ntabwo ndi umuntu ugurisha amasakameno ntabwo, cyangwa se ibikorwa nyobokamana ntabwo bigurishwa nta n'ikiguzi wabona ugurisha umugisha w'Imana. Yezu Kristo ati nimujyana uruhago, amakanzu 2 n'ibindi bikeri n'ibiki. Kubera iki? Ivanjiri ya Kristo ushobora kuyivuga nta kintu ufite,
nigeze mbabwira hari igihe umuntu agera ukabagera ahantu muri paruwasi ukagera ahantu uvuga ngo ndabona ahangaha nta modoka bafite, ndabona ahangaha nta gare bafite, ndabona nta moto bafite, ubuse tuzakora gute ubutumwa? Yo, Yezu yagiye kuri moto zingahe, Yezu yagiye ku modoka zingahe, Yezu yagiye ku magara angahe, cyakora acishagamo agatega ubwato. Ariko ahandi yayuriraga imisozi, aterera umusozi arigisha, amanuka ikibaya arigisha, aratambika arigisha. Ni ukuvuga ngo twebwe uyu munsi turagenda tugatega indege, tugatega imodoka, tugatega iki, ariko ibyo byose ntibyakagombye kukubera impamvu yo kuvuga ngo ndakora iki, ndagenza gute, ngo bivuge ngo bitume utamamaza Kristo. Iyo rero ni aspect ya ibyo rero Yezu avuga ngo nimwitwaze, ni ukwereka ko kumukurikira no kumukurikiza kugira ngo ubane nawe neza akaramata bisaba kwigiramo uwo mugenzo wa gikene. Yezu Kristo umuvandimwe rero, iyo umukomeyeho ukabana nawe ukagumana nawe, nta kintu uzamuburana. Niba kuheza ngo ugende ku busa, ufite ubusa, umwamamaze nta kintu ufite, akakwizeza ko bazakwakira kandi ngo wifurize amahoro, niba atanakwakira amahoro yakugarukire, nuko ashaka kubwira ko uwubakiye kuri we, umwiringiye kandi umwizeye, umugumyeho akamwegamira, iteka aratsinda. Nawe rero ndakwifuriza gutsinda, ndakwifuriza kumwubakiraho, ndakwifuriza kumukomeraho mu bibazo urimo byose. Ugume kuri Yezu kandi umwamamaze, dore ko uyu munsi nk'uko njya mbivuga, kwamamaza Kristo ntibigombera guhaguruka hamwe na telefone yanjye ndohereza message, ndapostinga ijambo ry'Imana, namara gupostinga nkayishyira kuri profile yanjye, nkashyiraho nkohereza ibyo wamaye, nkagenza gute byose, nkabinumwa nibereye iwanjye. Niyo mpamvu bajyaga bavuga ngo inzira zose zigana i Roma. Uwitwa Mark Rwanda aravuga ngo ntabwo ariko bikiri, kuko Roma yadusanze muri saro iwacu. Uyu munsi ndi hano, nashobora kuba ndi mu Rwanda, ndi mu Burundi, ndi Amerika, Australia, na Aziya n'Uburayi, ariko nkakurikira ijambo Papa ari gukorera i Roma. Mu gihe hari umukristo uri i Roma ataramenya ibyo Papa ari gukora, njye nshobora kuba ndi hano ndi i Roma muri metero zingahe ya Vatikani, simenye ibyo Papa ari gukora, kandi wowe iyo uri ukabimenya mbere yanjye kubera internet, kubera iyi telefone. Niyo mpamvu nkubwira ngo iri jambo iyo ndikuhaye nawe bumwogeza butuma urikwirakwiza ahandi, bityo ube intumwa y'amahanga. Ineza, impuhwe n'urukundo bya Nyagasani Yezu Kristo bihorane nawe n'abawe bose. Urakoze Nyagasani Yezu, urakoze ku byiza byose udukorera, urakoze kubw'ibitangaza byawe udukorera. Ngwino koko udukize, ngwino uduhe imbaraga zo kwamamaza ijambo ryawe nk'uko Barinaba mutagatifu yaryamamaje ari kumwe na Pawulo. Ngwino uduhe imbaraga zo kwamamaza ijambo ryawe nta nyungu dushaka, nta biceri, nta zindi nyungu zihishe inyuma, ahubwo kubera urukundo rwawe rudukiza kandi rugamije kuzanira abantu umukiro. Ngwino Nyagasani Yezu, uduhe guha amahoro abaturiho bose, aho dutumaho bose. Ngwino Nyagasani Yezu, urambure ibiganza byawe ku bantu bose batandukanye, by'umwihariko abakene, abari mu bigeragezo, abari mu burwayi, abo bose ubaha umugisha wawe kandi umugisha ubakizeho ugategeka ryose. Amen. Nyagasani Yezu nabane namwe binyuze ku buvunyi bwa mutagatifu Barinaba, ushobora byose naba umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Dominique i Roma, mwese mbifurije umunsi mwiza.